Ndibumwe umuntu turi kwa gatatu tariki 25 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2024 kaba twinjiye mu studio za radio umwe nkuko bisanzwe tunoka tujya mu kari kibaga bigari tureba muri jo politike si umuhagaze gute ese amakuru amacicikana cyane aho twakomeje kubona ko imizindaro cyangwa itangazamakuru bya Kigali yakomeje kugumya byigamba ko ngo byisha abasirikare benshi cyane b'abarundi mu kibira ariko ibi byose twaba tubifitiye amakuru y'uko ibintu byagenze nubwo batarimo kubivuga tuze kureba rero no muri Congo aho intambara zikomeje aho Wazalendo FARDC SADC bakomeje kugenda barikipera ibice bimwe na bimwe RDF M23 UPDF bari barigaruye aho turimo tubona ko muri Masisi intambara zirimo duca ibintu abantu kurikiza ibibera muri Masisi rwose bagenda babibona yuko amarukarite menshi bagiye arimo kugenda Wazalendo bayigarurira tukaza muri rucuro naho niko ibintu bimeze ariko agatongo tukatubwira tubona ko iyi ntambara irimo itegurwa ku gipimo cyo mu rwego rwo hejuru cyane cyane ko twabonye ko na Sikoyi zongeye kugaruka mu kirere zikogoga ibicu rwose bikomeje kugenda byigaragaza ko iminsi iri imbere iduteganyije byinshi kubera ko impande zose zimaze kwitegura yaba ari RDF M23 bati twebwe rwose tuzirwanaho ntabwo bazatuvanaho twafashe ariko FARDC na Wazalendo bati twebwe rwose ibyo byabo ntabwo bitureba tugomba gukubita umwanzi tukamusubiza aho yavuye tukanamukurikira ibi ngibi tubona ko feasibility yabyo irimo kugenda igaragara cyane kurebye uburyo umuvuduko mw'ibyumweru bibiri uburyo RDF M23 barimo kugenda baruzinga cyangwa batakaza abasirikare benshi ndetse n'ibikoresho bamwe bakanitanga abandi bagafatwa biri ku gipimo cyo hejuru kandi operation cyangwa ibyo twakwita offensive za FARDC na SADC zitari zatangira abo ni Abazalendo nabo baje kuba bavamo ama special forces ateye ubwoba kubera ko mu ntangiriro zino ntambara mwabonye ko aribo bari mu kazi gakomeye cyane bakamo kugenda bose bagenda barushaho kubagora uduce tugaragara cyane kandi bagenda barushaho kugenda bica abo bahanganye nabo bikaba byogenda bigaragara ko mu by'ukuri abana b'abanyarwanda mo kugenda bagwa muri ziya ntambara zo muri Congo harimo n'abofisiye bakomeye bo kugenda bagwamo ariko ibi byose ukabona ko Kigali bagucaho bakarumira bo biyemeje kuzarwana ngo ya ntambara yo kwiyahura turimo tubireba aho bino bigiye guhita bitumana ukagera i Burundi banyarwanda murabizi ko umunsi w'ejo ku wa kabiri mwiriwe mwumva ko imizindiro ya Kigali yose irimo yigamba ko ngo RDF biyise inkuba bakoze mu operasiyo mu kibira kikaba ari ishyamba u Rwanda ruhuriyeho n'u Burundi hakuno mu Rwanda iryo shyamba bakata ryita Nyungwe naho hakugira igokera ryita Kibira mu by'ukuri amakuru twakomeje kugenda tubona ava i Kigali mu mizindaro ko tumaze kumenyera iyo Kigali bakubiswa kenshi na kenshi bazana ibintu byo kudeforma cyangwa ku deviation y'inkuru nyirizina bakazana ibintu nk'abiri muri ubwo abarundi hariya muri za Masisi bari batangiye gukubita RDF 23 bamereye nabi cyane bababuza ngo batamanuka muri Sud Kivu muribuka ko nabwo haje inkundura ya maradiyo ya Kigali ya mizindaro ntaje kuvugiramo namwe mwese muzi birirwaga bamamaza ngo twishe abandi 500 ngo twishe 200 ngo twishe 600 ngo twishe bangahe mu by'ukuri cyukura kuri internet no kuri YouTube barabishe barabamaze uyu munsi rero ukaba bongeye nabo gutangira indi propaganda irimo kuvuga ngo bishimwe abarundi batangiye avuga 80 bagira 80 bagira 80 bagira 80 bagira 400 ngo baguye mu gitero RDF RDF special forces yakoreze ngo mu kibira ngo basanze aho ingabo z'u Burundi ngo na FLN cyangwa FDL ngo barimo bitoreza ariko ibyo byose amakuru dufite ni uko batayo yari yinjiye muri iriya operasiyo
yageze mu kibira igasanga bari bayiteguye nayo ahubwo noneho bakukambikana umunsi w'ugatandatu intambara irimo ndetse no ku cyumweru intambara ikirimo RDF itarashobora kurekipira n'imirambo yabo cyane cyane ko abantu bari kigo barabizi niba bazakurikirana neza bakareba mu bitaro by'i Kanombe bari buze kureba ibyahabereye ibi ni ibintu twakurikiranye cyane kuko iriya ntambara ikomeye kuko kugeza ku cyumweru intambara yari ikirimo bari bakirimo muri kiriya kibira bakirimo kuharwanira akabyuka ko abantu b'ikigali batangiye gusa naho bogeza ko bakoze operasiyo spesiyali rwose nk'imwe abanyayisiraheli bakoze mu bugande ibi byose bikaba buri munsi nkatwe tumaze kumenya gusoma propaganda za RDF iyo buri gihe bakoze misiyo ntirensise igaferinga iyo bagiye muri misiyo bakoze operasiyo ikarata ahubwo bakayigwamo aribo nibwo buri munsi bagarukana icyo kintu cya propaganda cyo kubeshya rubanda ko ari ibitangaza ko bakoze operasiyo y'ibitangaza muribuka ko no muri masisi ariko byagenze ubwo abarundi baba bitagaho ku gipimo cyo hejuru bashaka kugira ngo bamfonse bamanuke muri side kibu bagasanga abarundi barabiteguye ku gipimo cyo hejuru barabakubise ku gipimo cyo hejuru noneho nibwo baje y'amapropaganda ya Kigali bavugaga bariya mwanyamumva basikovi abandi bose ngo arangongo ngo RDF ngo 23 ngo yishinga abarundi 500 500 magana ngahe kuri YouTube rwose barabamaze kuba rero bongeye nkatwe tumaze kumenyera propaganda za RDF n'iriya mizandura ya Kigali kuba bongeye kugaruka noneho ko operasiyo zabereye mu kibira ko ngo bishe abo bantu ngo ngo zakubise ngo zagize gute ariko abantu tumenyereye uburyo bari abagabo ba Kigali iyo bakubiswe cyangwa ibintu bitabagendekeye neza bagaruka bigamba intsinzi iki ni cyo mugomba kumenya amakuru ndimo mvana hakurya ikigaragara ni uko ari batayo ya RDF yari yinjiye muri operasiyo ikagira aho agomba aho igiye gukora mu operasiyo igasanga bayitegereje ikahasanga izindi indi batayari nayo yari ibategereje rwose bakayigwamo imirwano igatangira ubwo batatu barimo barwana kimwe bari bakirimo kaba ari abaye intambara zikomeye cyane ku buryo mukuru twe dufite nuko RDF itari yashoboye no kurekipira mirambo yayo ibi byose ni ibintu abantu bagumye kugenda babona ariko mu by'ukuri tuzi kwisobanura n'amakuru twakuri kugenda tubona cyane ni uko bakubititse ku gipimo cyo hejuru bakubitse ku gipimo cyo hejuru nubwo tubona ko mu ngabo z'ubundi nta kintu bari babitangazaho buriya barundi ntabwo bajya bakunda kwigamba na za masisi mwarabibonye ko bagiye bakubita RDF rwose 23 abarundi bakijijikira ubundi bakavuga bati tuzabamesa ibi ni ibintu tugenda dukurikirana tubavuga tuti urebye ingufu media zo mu Rwanda biriya mizendura Kigali yose yashyizemo bamamaza ko RDF yakoze ngo gatendo ngo yagize gute nubwo bazimizaga bavuga ngo ni inkuba ngo bivejuru ibiki byose ariko byose turabizi buri gihe abanyarwanda nyarwandakazi inshuti za radiyo ubumwe ibi bintu bya RDF igihe mubona barimo kwigamba intsinzi niyo operasiyo zabagendekeye nabi bahaguye ari benshi batakaje ibikoresho batakaje n'abasirikare ibi ni ibintu maze kumenyera umuntu wakurikiranye n'intambara kuva yatangira kuva ikiri runyonyi hariya na cyanzu mwuzi ko nagiye mbageza ku byaga bimeze igihe cyose mubonye Kigali irimo kubyina insinzi mujye mumenya yuko bakubititse kandi operasiyo zitabagendekeye neza kandi koko amakuru mfite ntago ari kure y'ukuri ni ukuri tukomeza kugenda dutohoza ni uko operasiyo bari bagiyemo basanze baba biteguye ubukwe bugahita butangira bugatangirira aho ngaho ubundi mu gisirikare iyo intambara itangiye ibice byombi bihanganye byose biri tayari babyita ngo kunarusi ngo ababaye mu nkotanyi barabizi ngo kunarusi ngo hari ubukwe intambara ikaba itarupesa yamuruhiye neza ahubwo ari we yakozemo ari we yashegeshe ariko bakagaruka noneho bogeza ariko iyi byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri ubona ko i Kigali RDF ukomeje kwishyiramo Uburundi cyane kuko izi ntambara uko pura yari yazipanze ku buryo bazataka muri noro ariko RDF igaca no muri za Rusizi hariya ikajya gufasha ziriya za redi tabara kugira ngo bagiye no muri side Kivu cyane cyane muri ya misozi ya za Minembwe kugira ngo bizaborohe kuba batera Burundi bava muri ya misozi miremire bahafite ibyo ntabwo byaje kubakundira kuko abarundi bafunze ziriya nzira mbere y'igihe bataranabirota kubera ko tuzi ko hari ama
Batayo yagiye yambuka agerageza kwambuka muri biriya bice intambara zigitangira, bakagenda bahura n'abarundi babiteguye bakagenda bakosora babishima abantu menshi cyane murabyibuka muri ziriya nzira bashaka kunyuramo. Nibyo rero bashaka kuvuga bavuga ufite ubafitiye umujinya w'Uburundi kundi bwatumye ingabo z'Uburundi zatumye batigeje muri Sud Kivu, kandi baza kuba bafite Sud Kivu by'ukuri hari byinshi byari kuborohera kubera yuko byanze bikunze bari kuba bafite bashaka gufata Bukavu ndetse na Goma icyarimwe. Icyo gihe FARDC byari kwigora gushyira hamwe ingufu n'ibiki byose, akaba kuba ingabo z'Uburundi zarazamutse zigakingira amajyepfo Kivu y'amajyepfo, byatumye no mu majyaruguru FARDC ndetse na Bazalendo bashobora nabo kwiyaminiya bagumya kugenda barwana defensive kugira ngo agire ibitungana, cyane cyane ko ufashi yari yafashe igihugu nta gisirikare afite. Ikinshi kicinjiwemo n'abariya bagiye binjizwamo na mixage na brassage abenshi abari bakorera Kigali murabazi benshi cyane. Ibyo byose turabona ko noneho aho ubwo Abarundi baje mwino ntambara batari muri yasibo baje mu buryo bw'ubushuti bwa Congo n'u Burundi, bakaba byarafashije ko bashoboye kubuza gukumira RDF kwinjira muri Kivu y'amajyepfo. Ibivuga ko ari umujinya ukomeje kuva rero, ubona ko i Kigali bagumye kugira umujinya u Burundi cyane. Iyi operasiyo yakoze ni nk'iya kane yo mu Kibira, ariko nuko batajya babwira abagwayo nuko abandi batajya bakunda ingazo ntabwo zikunda gutangaza ngo zibereke ibyabaye, ariko twe amakuru arahari cyane. Hari amaoperasiyo bagiye bakora kandi akabagendekera nabi, cyane cyane iyi ngiyo uburyo bayamamaje n'amakuru dufite ni uko bitabaguye neza uburyo n'imirambo imwe batashoboye kuyivanayo, ahubwo bakaba bagarutse noneho bavuga ngo inkuba zabo zakubise, ariko mu by'ukuri inkona zari zibategereje zishobora kuba zaberetse ko Kagoma bari Kagoma nk'uko bayita ngo inkona. Ibi ngibi ni twakomeje kugenda dukurikirana rero, kandi kuko wareba ingufu media za Kigali zashyizemo mu kwerekana ko rwose ngo inkuba ngo yakoze akazi ngo magana angahe muri bitanu magana atanu ngo n'abayobozi n'ibiki byose, ariko iyo ikiriho mu makuru tugumye kubona turimo no gutegura turimo kubakurikiranira gumye rwose mu tutegereze tuzayababwira umuzini muzingo, aho tuzababwira uko operasiyo zagenze abari baziyoboye bamwe turi bafite ko ntabwo twari kwa konfirima amazina tubabwira uko byagenze umunsi byatangiriye operasiyo aho zanyuze abaziyoboye n'uko byagenze. Ibi byose mu by'ukuri nkababwira ko mugomba kwitegura ko mu minsi iri imbere bigaragara ko umunota Paul Kagame ashaka kugira ngo atangize intambara i Burundi. Ibyo twari dusanzwe tubizi n'i Burundi barabizi cyane ko kubera ko Burundi bwabujije Kagame kugira kuri objectifu, birumvikana ko nawe ari umwanzi wabo batekereza ko bafunguye front yo mu majyepfo front yo mu Burundi bishobora gutuma Abarundi batohereza ingabo bagumya kohereza muri Congo. Ariko icyo bibeshyaho ni kimwe n'uko hari byinshi cyane byateguwe kandi birimo bigaragara cyane mu leta pawe muri ako bashaka kugira ngo yihutishe intambara, ahubwo kuko ikigaragara cyo nuko intambara yava i Burundi itazamugwa neza kubera ko Bugesera kugira hariya urayibona ko mu by'ukuri ni ya operasiyo suicide bashaka kuzakora. Nkaba rero mu by'ukuri ari ibintu bikomeye kugenda dukurikirana cyane hagati aho ngaho, ariko tukaba turimo tubona ko abadepite ndetse n'abapolitisiye muri Congo bakomeje kugenda bashyiraho umuntu bita Faci ati ko ibikoresho byabonetse abana bakaba bari tayari wazenda bari tayari, harabura iki ngo urwane n'igihugu cy'u Rwanda, harabura iki ngo ujye gukosora muda Paul Kagame tumenye niba dutsinda cyangwa dutsindwa. Ariko ikigaragara cyo nuko Kongo imaze kujya ku gipimo gikomeye cyane. Mu by'ukuri nta munyarwanda agombye kwifuza intambara ngo ibe. Iyo ndimo kureba bari abagabo ba Kigali bitapanga inkuba zakuze zagire gute, bashobora kuba batazi igishobora kuzababaho. Mu by'ukuri uretse kwiyahura no kwigira ibyihebe, bashobora kuza kubitwa n'izo nkuba batekereza ko zitagira amazi. Uko ibi byose turabizi birimo bitegurwa haba kuri kote y'u Burundi haba kuri kote ya Congo yanjye kugera ku gipimo cy'urwego hejuru, bigaragaza ko mu by'ukuri izi ntambara Paul Kagame ashaka kuzafungura n'u Burundi ahubwo ariho ruzingi. Kandi ongere mbisubiremo, izi ntambara za Paul Kagame zizi izingiro ryazo ni Burundi, kandi muzayibona wa mugani ati nkona turi maso reka turi uko bizagenda. Na abajenerali babiri bakunze bado mwe twabonye kuri radio 2020 kugira mbabwire nti
buri mu generale wese wa nyuma agira intambara ya nyuma arwana yayitsinda akaba marishari yayitsindwa agapfukamiro yavuye arwanaga nawe. Ibi ngibi muzabibonesha amaso, ntacyo nababeshyemo. Mutegereze mukurikire gemu, ariko ikigaragara ni uko mu by'ukuri uretse kuba Paul yamukomeje kwishisha abana ba rubanda n'izi ntambara ziwe akorera aba imperialiste, ari nacyo kibabaje cyane. Aho tufite abajenerali badashobora gukadiriya, tudafite abakoloni badakadiriya, dufite abantu badakadiriya ngo barengere igihugu, barengere inyungu z'abaturage, bakaba barahisemo gukorera Paul Kagame akabashyira mu kintu kimeze nk'aho ari ingabo za Paul Kagame. Ubundi Paul Kagame akazigusha kuri ba imperialiste, aho abohereza muri zo za Congo he hose bakajya gupfirayo, ariko mu by'ukuri mu nyungu za ba imperialiste. Nkomeza kugira buri munsi nkunda kubisubiramo kenshi na kenshi. Nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose bari abadepite bagombye kuba bavugira rubanda dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose bari abasenateri batavugira rubanda dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose ntore ntore kazi umenye ko hazaba urubanza. Kandi nongere mbisubiremo, umujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana yayitsinda akaba marishari yayitsindwa agapfukamiro barwanaga. Ibi byose natumye kugenda mbivuga mvuga intego Banyarwanda, muhaguruke muhane uburenganzira bwanyu. Kuki babohereza mu gupfira ubusa? Abana barimo baritanga muri Congo, abantu barimo barabica muri Congo mu ntambara mutazigira mubona, cyane cyane ko niyo mukomeretse muza bahita babademobiliza imiryango yanyu ikishwa n'agahinda gusa. Ibyo niho nakubwira Abanyarwanda nti aho kubimbwa igihe cyose babe nkari umunsi umwe ugaranye uburenganzira bwawe, kandi kwa ntabwo ari ikibazo guharanira uburenganzira kwishyura ukizana. Ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa izina ryawe ntihazagire icyiza bazaryibukiraho cyakoze mu buzima. Murakoze rero mwakumenye Francois mutuye mu bukozi bwa radiyo bumwe. Nagira ngo mbamenyeshe ko izi nkuru mwabonye ziribe zisikira zimaze iminsi bizisikira ku ntambara ngo yabereye i Burundi aho Kigali mu bigamba. Nagira ngo mbamenyeshe yuko mu by'ukuri ahubwo buri gihe iyo operasiyo zabagendekeye nabi bagaruka noneho bacuritse inkuru kugira ngo bareme agatima Abanyarwanda. Ariko ibi byose tuzabibaha, turimo turategura ikiganiro uko operasiyo nyirizina yagenze. Ni radiyo umwe ni mudatenguha, mudutegereze tuzabiva imuzingo byose. Murakoze rero mwakumenye Francois mutuye mu bukuzi bwa radiyo umwe na uta. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.